Tubaha ikaze kuri channel yitwa King and Queen TV, tukaza kubagezaho isomo rya Computer Science kuva muri Senior 4 kugeza Senior 6, ubwo ni ukuvuga ko ari muri Advanced level. Uyu munsi tugiye gukora umwitozo kuri algorithm yigishwa muri Senior 4. Mbere yuko dutangira, turabasaba ko mwakora subscribe kuri ino channel, ugakora kuri iyo nzogera iri ku ruhande kugira ngo ujye udukurikirana umunsi ku wundi. Nk'uko ubushize twe twarakoze umwitozo kuri algorithm, twe twararebye kuri ma operators, aho operators zikoreshwa muri if conditions. Twe twavuganye yuko twibukiranye yuko ama operators ntabwo akoreshwa muri algorithm gusa, tuzabibona nitugera mu programming mu C++, ndakeka mujya mubyumva. Uyu munsi rero tugiye kuba twakora if else control. Ni cya gihe ushobora kuba watanga condition ni icyo twakwita itegeko, tuvuge ko ari itegeko cyangwa condition. Ndakeka ari benshi muri kumva igisobanuro cya condition. Ubwo ni ukuvuga ko hano hari syntax ni nka formule ugomba kwitwaza kugira ngo ubashe kuba wakurikiza amabwiriza cyangwa se ukora ikibazo ushaka ko wakora ku kijyanye na algorithm. Dufite if condition, then statement 1, else statement 2 and if. Aha ni igihe uzatanga condition, ugatanga statement, kwa kabiri ino else ni ivugurura ya if condition watanze hejuru, ugatanga na statement ya kabiri. Katubirebe muri exercise. Hano batuhaye ikibazo batubwira ngo write pseudo code to divide two numbers entered by user. Nkuko kino kibazo kiri kubivuga, aho twandike pseudo code izagabanya imibare ibiri izaba yinjijwemo n'umuyoza. Ni ukuvuga yuko tuzinjizamo, ushobora kwinjizamo umubare ushaka kuba ari ibice cyangwa se imibare iri integers. Imibare iri integers ni imibare idafite ibice. Umubare wose udafite igice witwa integer. Umubare wose w'ibice witwa floating numbers. Ahangaha rero uburyo batubwiye mu buryo buri general ni imibare yo yose. Ubwo ni ukuvuga ko ubushize twe twarakoze umwitozo tuvuga yuko ushobora kuba wafata umubare wose ugabanyije 0, ntabwo igisubizo cyaboneka, hazamo syntax error. Cyetse ufashe 0 ukagabanya 0 nibwo wabona 0, ariko ufashe umubare wundi utari 0 ukawugabanya 0, nibyo twumvikanyeho ubushize ko hashaka kuba haza syntax error, igisubizo ntikibasha kuba cyaboneka. Rero ahangaha twe twakoresheje if condition, ariko tudafite uburyo dushobora twavugurura condition twe twatanze imbere tugatanga igisubizo cyangwa katubirebe ko twabisubiza. Step ya mbere turabizi ko ari start. Ushobora kuvuga start cyangwa se ukavuga begin, byose turabizi. Step ya kabiri hazaza ya SMS kuri output kugira ngo winjize imibare ibiri. Step ya gatatu, machine ikeneye kuba yasoma, program ikeneye kuba yasoma imibare ibiri winjijemo. Tuvugane niba ninjijemo 12, ni rwo rugero twe twararebye kuva muri exercise ibanziza iyi muri if condition. Ubwo uvuga ko iryo 10 rizaza mu cyimbo cya A, kabiri ize mu cyimbo cya B. Tujye kuri step ya kane. Step ya kane hazazamo if condition, ariyo ivuga iti niba B ubwo ni kangahe? Ni ya kabiri twe twavuze. Kabiri niba itangana na 0, yego koko niba itangana na 0, ino condition iri munsi yayo izakunda. Izafata A ari wo mubare twari tuzi ko ari 10, igabanye kabiri, igisubizo kibona kari 5. Noneho bituhe uburenganzira bwo kugira ute, bwo kudisplayinga kuri output white D. Iki ni igihe ya condition ibintu yavuze bihura neza n'ibyo wari wanditse.
niba b itangana na 0 yego kuko nibyo izahita ikurikizaho umurongo ukurikira muri iyo else if condition. Ibi byose muri iyo if condition bizahita bikunda kubera yuko wagize ute watanze ibyo wavuze nibyo byahuye na muri condition. Icyo gihe porogaramu izahita stopinga gukora yuko nyine ibyo wakoze byakunze. Winjiyemo imibare 2 yayigabanyije ngo igisubizo kuri 5. Ariko niba hari undi muntu ushobora kuza akinjizamo iyo mibare 2 agashaka kuba yakwinjizamo 10 akinjizamo na 0 akavuga ko 10 ushobora kwigabanya, tuvuge wenda niba yinjijemo 10 ikaza mu cyimbo cya a, iyo b ikaza mu cyimbo cya 0. noneho hagahita haza, turabizi ko bidashoboka, ariko ibyo byose ugomba gukora porogaramu yabyo kugira ngo werekane proof. b is not equal 0. Urumva ese ino b yabitangana na 0 kandi bingana na 0, ni ukuvuga ko ino condition ntabwo ikunze. izahita ijya kuri else if. ushaka kuyita else if cyangwa ushaka kuyita else ngo bitari ibyo rero noneho niba ingana na 0 igisubizo ntabwo cyaboneka. b cannot be 0, ntabwo yaba 0 kuko igisubizo ntabwo cyaboneka. Rero iyi ni message izaza kuri output ikubwira ngo b cannot be 0. ndakeka ahangaha turi kujyana ibintu biri kumvikana. Kumva ko niba winjijemo 0 kuri umubare wa b igisubizo ntabwo cyaboneka, ushobora kuvuga ngo syntax error, igisubizo ntabwo cyaboneka. Ugahita ufunga porogaramu uvuga ngo end if stop, kuko porogaramu irarangiye. Urabona ko ntabwo bigoye rwose, bisaba yuko ari operators twarabonye guhita or equal to, not equal, tuzagenda tubireba mu yindi exercise azagenda akurikira. Mwakoze kubana natwe, ndasaba ko mwakora subscribe kuri King and Queen TV, tuzajya dukomeza kubana umunsi ku wundi. Sawa, mwakoze.